Halo, mumeze mute abantu bose mukurikiye Jose Official ndabashuje. Tugiye gukora burete za soya. Ni burete ziryoha cyane ariko ku muntu utazimenyereye ngiye kumwereka ukuntu yazikora. Rero nshimiye abantu bose mukomeje gukanda subscribe, abakomeje gukanda like, mukomeze munshyigikire. Hano rero dufite soya twaraye tuzinitse, twazinitse amasaha 8. Noneho tugiye gukora iki? Tugiye kuzisya. Ubona zabaye nini, zabaye nk'ibishyimbo, niko zita zimera. Okay, tugiye kuzisya rero, tugiye kuzishyira muri blender tuzisye kugira ngo tubone ukuntu tubone ibikoresho bya burete. Blender ngiyi hano. Reka dusukemo amazi. Soya nzigabanyijemo kabiri kuko ndabona ari nyinshi. Soya turayiseye iranoze, tugiye kuyiyungurura. Ukuntu byabayemo imbere. Tugiye kuyunguruza akayunguruzo kanini, nibyo biri butworohere bikihuta. Okay, reka tuyungurure amata ajya ukwayo, hanyuma n'ibyo hejuru bijya ukwabyo. Dore amata ari kuvamo ukuntu aba ameze. Amata ya soya nayo aba asa umweru, aba asa neza. Noneho amata ngaya. Urumva aya niyo mata ya soya. Ibyo nyunguriyemo ndabona bikirimo amata. Kanongeremo utuzi kugira ngo amata yose ashiremo. Kavange gutya. Nimara kuvanga noneho ngiye kongera nsubize mu kayunguruzo. Amata yose ashiremo. Okay. Twongere tuyungurure kugira ngo amata yose ashiremo. Kanyuzemo akayiko kugira ngo amata yose anyure mu kayunguruzo bigende neza. Bino biba bisigaye hejuru rero nibyo tugiye gukoreshamo burete. Amata arabonetse. Tugiye kuyayungurura. Urabona ko asa n'amata meza, asa n'ay'inka. Tuyayungurure tuyabanze tuyateke. Ikidushishikaje ntabwo ari aya mata. Amata video zabanje narayaberetse. Tugiye kuyayungurura nyine tuyateke bisanzwe. Okay, kubera amata rero hari utuntu twari twaguyemo, reka nongere nyayungurure bwa kabiri. Okay, uyayungurura nk'inshuro 3 kugira ngo utuntu twose tw'utwanda twatakayemo tuvemo. Noneho amata yacu arabonetse kandi urabona ko ari amata y'umweru. Okay, amata ya soya tugiye kuyateka, hanyuma tugiye gukora rero burete. Okay, dore rero ibyo dukoresha ni ibi ngibi. Amata yagiye ku ruhande, n'ibi ngibi biri ku ruhande rwabyo, twabikamuye cyane birumuka. Noneho tugiye kuzana ibirungo turi bushyiremo. Ibikoresho turi bwifashishe ngibi. Ibi ngibi byitwa ngo ni ibidashe biba byavuye muri soya. Poivro, igitunguru, dufite igi, dufite ifarini. Nibyo tugiye gukoresha kugira ngo dukore burete. Ariko dufite na black pepper, dufite n'umunyu. Biri hehe kambizane? Okay, tugiye kubanza dushyiremo igi. Umva, dushyiremo n'ibitunguru byacu na poivro. Hanyuma ibintu byacu tubivange.
Bino birungo byose ushyira muri burete z'inyama zisanzwe wazishyira no mu za soya. Okay, turi kuvanga. Noneho tugiye gushyiramo iki? Tugiye gushyiramo akunyu gake. Iyo dushatse ushyiramo magi, ariko twebwe turakoresha akunyu gasanzwe. Ubundi tuvange. Dushyiremo tuvange. Noneho tugiye gushyiramo ka black pepper gakeya kugira ngo akazemo agahumuro kayo. Umva ko nyine hatangiye kuzamo agahumuro k'ibirungo byacu, akigi, ibiki byose. Noneho tugiye gushyiramo ibiyiko 2 by'ifarini. Ifarini dushyizemo, reka twomeze tuvange. Nk'uko bisanzwe rero nk'ibindi bikondo byose by'ifarini, tugiye gukoresha intoki noneho tubinoze neza, igipondo cyacu cyegerane. Turaponda mpaka igipondo cyacu kinoze, nikimara kunoga nibwo turi buvuge ngo igipondo kirabonetse. Akabumbe kacu nguko kameze. Tugiye rero kubumbamo duto dutoya, noneho dukore uduto tungana na burete. Iyo igipondo kiri kubasha kwikaraga bivuze ko cyanoze. Tugiye kubumbamo duto duto mpaka, noneho reka mbe nshyizeho amavuta. Nshyize amavuta ku ipanu rero, tugiye kubanza tubumbe turiya tuntu, tumara kubumba duhite dushyira mu mavuta. Kuko nshaka ko byihuta agahita ashyuha vuba vuba. Impamvu dukora utubumbe dutoya rero, ni ukubera ko soya aba ari mbisi, ntabwo tuba twayikaranze nka kundi bajya bafata inyama bakabanza kuzikaranga zikabanza gushya, ariko hano urabona ko twabanje kugira utubumbe, twabanje nyine gusya, isoya iracyari mbisi, tugiye kuyiteka mu mavuta, nicyo kiri buyihishe. Kugira ngo ishye neza rero dukoramo dutoya, nk'utu ngutu muri kubona, duto cyane. Okay, burete zacu rero zatunganye, dore izo tugiye guteka n'izi, ntabwo ari nyinshi, ariko ni nako kasoya kacu kanganaga, kari gakeya, kari nk'akarobo. Reka rero tuzishyire mu mavuta. Okay, dushyize mu mavuta yacu, amavuta yashyushye, tugiye gushyiramo, twirinda ko hari iyigereka hejuru y'indi. Burete. Hari abantu bavuga ngo babuze poroteyine. Poroteyine ngo zirahenda. Ngizi poroteyine, kandi ukuntu soya yayifashe, ishobora kugufasha ugatakaza ibiro. Izi burete ndazigutuye. Nubwo tuba twashyizemo ifarini ntabwo aba ari nyinshi, ariko izi burete wazikoresha nka poroteyine. Soya ni nziza ku bana, umva, soya ndayibatuye. Soya ni nziza ku bana, ni nziza ku badamu batwite, ni nziza ku bantu bose, ku bashaka kugabanya ibiro. Nababwira ngo mukoreshe soya ku bantu bashaka gutwita mu buryo bworoshye. Soya yongera uburumbuke, soya ni nziza. Rero reka dutegereze burete zishye. Okay, burete zacu iyo ziri kugenda zishya, tugenda tuzihindura gutya kugira ngo zigende zishya ku mpande zombi. Gutya. Noneho mvaga mvange dosi, ya mata nayo yavuyemo, ngayo ukuntu ameze neza, nayo ari gushya kandi arabura akanya gatoya. Turashyiramo mu cyayi, dushyiremo n'isukari kugira ngo impumuro ya soya itazamo. Dore zitangiye guhindura ibara. Iyo zitangiye guhindura ibara ziba zibura gato ngo zishye, turareka zihindura ibara nyine ryijime, kwa kundi harya ziba zisa gute, nka gutya, kwa kundi amandazi asa. Burete zirahiye, reka tuzarure. Ukuntu zisa. Nari nkeneye habuze gato. Ukuntu ziba zisa.
Burete zirahiye, dore imbere ukuntu iba isa. Irahiye imeze neza kandi nizera ko iryoshye nubwo ntararyaho. Murakoze cyane rero, mukomeze mukore subscribe, mukomeze mulayikinge, mukomeze murebe n'andi mavideo yose twagiye dukora. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza.